Se mwana wa, amasomo ageze he? Bagenda gake gake nyine, ariko umuntu aba agenda abikora. Ariko muri iyo minsi nsigaye mbona udataha neza, utaha ntumbwire ibyo mwiga, kandi mba mbikeneye, kandi navuze ko Umuntu aba ananiwe mu mutwe rega. Umuntu yirirwa atekereza, afata amasomo yose yo mu ishuri, umuntu aba ananiwe mu mutwe, agomba Oya, no kuruhuka. Ujye ukurikirana ibintu by'ishuri. Urabizi neza ko abana mwagize amahirwe yo kwiga. Ukurikirane urebe ko wenda wazabona viza, nawe ukajya aho abandi bajya, ukamera neza. Hari ibintu byo kwiga, urabizi ko atari ukwinginga nyine. Amasomo ndayumva, ariko nyine umuntu aba ananiwe, nataha mujye mureka niruhukire. Ese ku ishuri, uko tica ubushize yigeze kumpamagara akambwira ati: "Usigaye urangara, hari abana barimo murangarana." None wa mwana we, rwose jya umbabare ukurikire pe, ni we mwana dukorera. Agashongo ko ku ishuri se ntabwo, ariko ntabwo biba bikaze nyine, ni kwa kundi nyine nk'abantu b'inshuti nyine bisanzwe. Oya, ntari bugukurikira, nta kibazo. Nuko mugihe iyo ureba ubwo bwanwa bwuzuye uwo munwa, ukaba ubyuka unyicariye mu rugo, ushaka yuko twese tuba abagabo mu rugo rumwe? Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo nta bihanga bibiri mu nkono imwe. Turi kumvikana? Nakubwiye ko ufata inzira ukajya he, ukazuka ukamvira mu rugo. N'aya mashuri urarata amashuri se, urenda kuzaba minisitiri, nawe uzajya mu kirere nibura. Ah, se ugende nka ceceka. Ese papa, ariko ntabwo ndakura undi, kuki ushaka kumvana mu rugo? Mva mbanze nkubwire. Ako se papa Mugi? Mva mbanze nkubwire wa mugore we, kandi uyu wa mwana mugore kandi we. ugiye gutuma amasomo Kandi ye mama Mugisha, asubira reka nkubwire. Oya, none Wumva se kuba Sinajya mvuga kandi ngo mvugiremo. utarize, uba utarize ni ngombwa ubihore umwana? Sinajya mvuga- Mugisha, ubona nta kamaro azakugira. Umutungishije amashuri. Si papa, kuba utarize ko ari amakosa Oya. yawe? Ndakubaza wowe. Amahirwe waretse nk'iki. Umva rero Uzi mbanze neza ko na Kagame yabahaye ijambo abana. Nta mwana kuri iki gihe, nta mwandagira bitaba ikibaho rwose. Dore twebwe nimba tutarize, reka umwana wacu. Nimutuze mbanze babwire rero. Oya. Njyewe ubu ngubu Ntabwo tuvugana nakwemerera. ndasohotse, ngiye kwifatira agacupa, ngaruke hano, ngarukemo hano muri ubu ntakigusanga amaso. Wumvishe ibyo nakubwiye? Nabyumvise, ariko nawe nyine waretse byibuze nkarangiza kwiga. Umva nkubwiye rero, njyewe sinjya mvuguruzwa mu rugo rwanjye. Nawe nugera iwawe ntuzavuguruzwe. Ahangaha njyewe njyewe ufite ijambo rya nyuma. Si papa, Ari ubu wowe, ubu ari na ngubu wowe papa wawe ni uku nguku yakugenzaga? Ngo? Ni ubu Njyewe namenye ubwenge, ntabwo ngeze ngize ubwanwa buzuye Kandi umunwa gutya utarize nishyura se mu rugo. wabumenye gute? Wabimenye gute utarize? Ariko nkutungisha Oya. amashuri wowe. Nese ubu nimba kwiga Ntabwo ari amashuri nawe utagira ibintu se waranumva? Umva mbanze Oya, nkubwire. reka umwana yige, Ibyo mubuze navuze ni ibyo, uburenganzira. kandi ntabwo ngiye mvuguruza. Abana bahawe ijambo, reka umwana yige. Turi kumvikana? Ubu se ko mbona wanze kumurira primaire ngo ayirangize, secondaire, uzamurihira kaminuza? Se papa, waretse nkiga ngasoza amashuri. Ngiye nyoko ngo niba yiyobora nkusange ahangaha. Nese kuba ndi hano bigutwaye iki? Birandya cyane kuba uri umugabo, nanjye nkaba ndi umugabo. Okay, noneho ngaho magato hariya, wowe ujye mu nzu Nayihawe yawe, nande njyewe? Niba udashaka ko uyu muhungu wawe asohoka muri urugo ngo agende, murasohokana mujyane, njyewe ndarusigaramo. Icyo si Ikinyarwanda, hari ubwo ari ikindi kimwe ndimo kuvuga mutarimo kumva. Ahubwo se kuko ufashe umwanzuro ngo umwana umuvane mu ishuri? Eh? Umwana sinzi impamvu mubuze uburenganzira bwe. Reka umwana yiga arangize, nta kintu ubaze muri uru rugo, ibintu byose urabifite. None se wabuze amafaranga yo kumwishyurira? Sinjye wabyishakiye. Se papa, ubundi nimba wumva kuko kumbyara ari igisebo, kuki wambyeyi unyihorera? Kandi wa mwana, umaze kugira n'umutwe munini, nakumvisha. None se Kandi ushyigikiwe na nyoko. None se ubu ngubu ko nkwiye mu ishuri nkiri muto, ubu ngubu urabona nzimarire? Icyo nimariye nawe aricyo uzimarira. Nyine nshaka no kubona diporome nyine nkabona. Parame niyo ntungishije nyoko se? Nese nimba mwari mufite n'ibisambu muhenga, ubu ngubu twe Wimvugisha menshi. Ibyo navuze ni ibyo, sinsubirwamo, kandi nta n'umuntu umvuguruza. Ningaruka sinkusanga aha. Finito, ndagiye. Gasubira mwana wese, ubwo ngubwo nyine umwanzuro wafashwe. Papa wawe ntabwo ajya yisubiraho mu gihe urabizi, urabizi ko kuva kera umunsi. Kubera iki papa bari kumfinaniza? Iki papa ashaka kunaniza umuntu? Nese ubu ngubu ndagiye? Ubwo umwanzuro ni urabizi so nyine, nanjye ntacyo narenza. None se uragira ngo nanjye mve mu rugo nyine ngiye nesenye? Nese ubu ndabigenza gute? Ubwo ni uko nyine, no gushaka aho ujya, ntabwo mazi aho uri bujye, ubwo nyine urahashaka. Nese nka mama wawe, ubwo ngubwo uramfashe? Nta kindi nakora, ubwo uramuzi umwanzuro we, ntabwo ajya yisubiraho. Data yarambwiye ati: "Genda, ndakurambiwe." Ijambo rimwe rihindura ubuzima bw'umuntu. Nafashe umuhanda, ndazi aho njya. Ijoro rirandeba, umutima urakomereka. Ariko nubwo isi yari ndetse, hari Imana yari ikinyoboye bucece. Kuri yawe se? Ni meza se? Amakuru yawe ko mbona neza? Amakuru ni meza. Washaka iki? Nza gusaba akazi. Gusaba akazi? Akazi ko gukora iki se? Akazi ko kose nta kibazo. None se ko nta kazi gahari? Reka mbaze sister niba kaba gahari, gusa njye nzi ko nta gahari. Aya, mumbarize ko ndagashaka, ako ariko kose kaboneka nta kibazo. Ngwino, nta kibazo, winjiye. I carried pain nobody could see. A silent storm was living in me. Every lonely mile I walked that day was leading me to a better way. Emma, Emma! Oui. Ese umuntu wakomangaga wasanze ari nde? Wari uri gukomanga, wari uri mu cyumba. Mbwira Emma ngo agende amurebe, sinzi rero. Rero ni umuhungu wakomangaga, ashaka niba ari akazi, sinzi. Imvura na sister. Uyu mwana se bite? Bite? Icara. Bite se? Byiza. Witwa nde? Kwa Mugisha. Mugisha se urava aho ukajya hehe aya masaha? Nashaka nyine akazi, yampamo akazi. Akazi? Ariko uri kubyumva? Gashaka akazi. Nese chéri, umwana nk'uyu, nese umwana nkawe ashaka akazi ko kubura, nawe wakora iki muri Kigali? Kuko nyine munyizeye ntabishobora. Nzi ko ugaragara nkaho warukira umunyeshuri, bite? Ntabwo wiga? Nibyiga nabyo. None se nyine niba wiga kutari ku ishuri bimeze bite? Nyine mu rugo ntabwo byagenda, byabaye ngombwa nyine ko None se ubwo iwanyu bakwirukanye? Hmm? Wigira ubwoba, vuga, nta kibazo. Nyine banyirukanye ko nabaye umugabo, nyine ngomba kujya kwishakira akanjye akazi, nanjye nyine ngakora amafaranga yanjye. Eko mana yanjye, mu rugo ni hehe? Nyine mu ntara. Mu ntara hehe nyine? Mu majyepfo. Ni mu majyepfo koko. Ese ibyo biracyabaho, aho umuntu akura umwana mu ishuri akavuga ngo genda nawe ubeho gutyo, utarangije no kwiga? Nari ndi mu wa gatatu nyine, ngiye kujya mu wa kane. Wari warabitsinze neza? Natsindiye n'abaye wa kane. Mbasize ubwenge wowe. Nyine ubwo nyumva narabaye wa mbere, nuko nyine mu rugo bakomeje kumbangamira, nyine ntibigenze neza, ariko nyine ndagerageza. Njyewe numvaga uyu mwana reka tumusubize mu ishuri, aracyari muto pe, kandi urabona ko afite n'amanota meza. Njye ndumva twamusubiza mu ishuri agakomeza akiga. None se chéri, twamwohereje kuri cya kigo cyacu akaba ariyo ajya kwiga? Ntacyo byaba bitwaye, cyane ko afite amanota meza. Yego. Reka ejo tuzarebe ukuntu tumugeza ku kigo. Emma, Emma! Ubwo ndumva wamutwara muri cya cyumba cy'abashyitsi. Murakoze cyane. Harya wakuze witwa Mugisha? Umugisha, yego, ni Mugisha. Yego, genda bakwereke icyumba cy'abashyitsi, wiyumvemo nk'aho uri mu rugo, nta kibazo. Genda umwereke icyumba cy'abashyitsi, mwereka na ya douche iri guca hanze y'icyumba. Ye muhungu. Ese ubundi witwa nde? Twamigisha. Okay, ngwino nkwereka aho uruhukira. Gusa ababyeyi nk'aba koko. Chéri, angana nk'abacu nyine, tujye dukunda kugira neza kubera ko ineza tuzayisanga imbere uko biri kose. Yewe, niko bimeze. Reka ndebe ko byatunganye, dutegura ameza rero nimugoroba. Ngenda mbone kano kajiri mu cyumba. Nta kibazo, kamanze nkajyana. Nyuma bigeze Cyane sawa. Mu kazi ni sawa? Shamba. Akazi kameze neza ariko karanyishe. Aho nta nubwo uherutse kurara amajoro none. Sha, muri iyi minsi ndi gukora amanywa, ariko kubera ukuntu amagiripe amaze kuba menshi, turi kwakira abantu benshi cyane. Ya, birumvikana, muri summer haba hari amagiripe yarateye. Ahubwo se hano mba ndi mu bintu by'urubuga rero byo mu ngo imbuga ngo z'ubukwe ni iki, ahubwo Izo zo zirageze, karame. Iriya ryongera ndeba ababyeyi mu cyaro baba babayeho bati. Cyaro rero bagira imyumvire itamenye. Ariko ngenda reba nk'umubyeyi witora ugafata umwana nk'uriya akamwirukana, uzi ubwenge kuriya. Noneho se ureba discipline aba afite. Ni umwana, ariko biragaragara ko ari umwana utigeze uba ikirara, azi ubwenge. Uriya mubyeyi cyakora yibujije amahirwe. Abantu rero, kubera ko buriya ababyeyi be ngo ntibizi, abantu batize, harimo uwicara akavuga ati: "Se njye ko ntunze urugo?" Sibyo? Akareba akabona afite amasambu abiri, atatu, akavuga ati: "Agenda nawe, ujye se ko mbayeho ntarize sinakubyaye." Ugasanga niyo, hari igihe usanga ari iyo myumvire benshi baba bafite. Ariko reba, buriya nyine bajya bavuga None ngo ndebe. ngo Abanyafurika ngo nyine twica intuze avenir z'abana. Z'abana. Noneho birenze ko Abanyafurika, aba noneho bo mu cyaro bari hasi y'abandi bose. Bana we, mu cyaro ntukahavuge pe. Baba bafite imyumvire utamenya. Cyaze tujye dushima Imana ko ababyeyi bacu baturihiye tukiga, tugasoza, ubu tukaba tumeze neza, sibyo? Ibaze. Ariko nawe reba umwana nk'uriya uzi ubwenge kuriya, atari ukuvuga ngo ni ubwenge bwo mu ishuri, no mu buzima busanzwe ubona ko ari umwana ufungutse mu mutwe nyine. Umenya ariyo mpamvu na se yamubwiraga ngo najye kwibeshaho, kuko no mu buzima bwo hanze arafungutse mu mutwe. Rero abantu benshi bariga nyine, bamenya ubwenge, bakabura amahirwe yo kwiga, none ugasanga abandi bafite amahirwe yo kwiga, ariko kwiga byarabananiye. Ese reba kwa runaka hariya hirya kwa ba James, wa mwana wa ibiyobyabwenge ntibyamwishe, bamwohereje kwiga hanze, bamwohereje hari kureka. None uyu nguyu nta biyobyabwenge yanyweye, nta nzoga, nta ki, afite ubwenge bwe buri karemano, sibyo? Ariko iwabo bati: "Reka reka, ntabyo wigamo, nanjye sinize, nta n'uwo mu gisekuru wize." None ndebe. Arize tronc commun arayitsinze, segonderi arayitsinze, agiye kujya muri kaminuza. Kuri buruse ye. Kuri buruse ye. Kandi njyewe nize basunika amati. Cyakora abantu bose ntabwo babona amahirwe. Ntabwo amahirwe aba ari amushiriye, sibyo? Ntabwo amahirwe ashobora kuba amwe gusa nyine. Uriya mwana gusa Imana yari yabakoreyemo, bari ababyeyi bamwita Mugisha koko. Ni umugisha, mba mbona ari umugisha nk'izina rye. Sha, ni umugisha. Uriya mwana ni umugisha pe, kandi nzi neza ko bizagenda neza. Erega ejo bundi yari yanapplyinze kwiga online mu Bwongereza. Ahubwo ndi buze kumubaza, yavugaga ko bari bubone igisubizo, bari buze kubasubiza bitarenze muri iyi minsi. Ndaza kumubaza ko bataramusubiza. Uriya mwana afite amahirwe menshi cyane n'imigisha pe. Erega si Wasanga nawe n'ubwenge. byaraciyemo. Ntabwo byabura gukunda rega, uriya mwana azi ubwenge. Sha sisi, reka nari mfite gukora gym nimugoroba, kandi ndabona bimaze kuba saa 10. Sha. Reka njye Dukore pe. kwitegura. Njyewe neza umukecuru zirimo none. Komeze wibyibuhire n'umukecuru n'iki. Ewe, ko mbe nibereye aho ngaho, njyewe nta kibazo. Uyu munsi ngiriho. Amateka y'umuntu. Bankinguriye urugi ntibanzi. Se ko mbona uri kureba imeze bite? Wumva ndi kwibaza aho umwana wanjye uko amerewe bikancanga. Ngo ikibazo ngo ufite ngo ni Mugisha. Cyangwa Ese Mugisha abaye iki? Agahinda karanyishe. Umwana wanjye naramukundaga, yaranyemereye yiga. Abandi bana ubwo bavuye mu mashuri, wowe uramufata ati mvira mu rugo. Eh? Uriya ni umugabo, si umugore. Ikibazo ufite ni iki? Nashaka ntibanamuhaye n'akazi k'irondo cyangwa akanahinga akagira n'ibiki bose ko twebwe twahinga twahabura. Ese umwana wanjye niwe ujya mu marondo, niwe warushye avuka yitwa ngo avuka ahantu hagaragara hakize? Se ibintu ufite bikumariye iki? Ni ibyanjye, ariko ni njye wabyishakiye n'akaboko kanjye, ubyibuke. Habe n'agashumi wavanye iwanyu tugendane. Ariko twarabikoranye. Wabikoranye nande? Se naje meze gute? Ntabwo narinze kumira, dore narumye wagira ngo Wumijwe n'uburushyi bwawe. Aho yagiye rero nawe nagende ajye kwirema n'amaboko ye, nawe akutuke nk'uko nakututse reka. None wagira ngo nashajishijwe n'ubusa? Weki nafata aho yagiye, nawe agenda akorera ibye, azashingurwe, nawe azategeka iwe. Hanyuma ngo wagize ute? Hanyuma ushaka ntakundi. Washatse nabi, niko ushatse kuvuga. Ko ntabwo umuntu umubyeyi muzafata akangaza umwana yibyariye ugeze hariya. Narabikoze rero, ngaho icyo muzakora muzagikore. Narabikoze. Aho ubwo yagiye ndumva mfite umutima utuje kabisa, ndatuje, meze neza. Ubona ko umaze no kubijera ko ubusaza bumaze kugenda se. Barabishima baguhamagaye, bakubwira ko baguhamagara ngo uze utware intumbi. Uzahamagara uzajyeyo Wash. Namenye ko amarira ashobora kubamo imbaraga iyo hari Sister, umeze neza se? Hose umeze ahubwo. Sha, nanjye nabi kabisa, ariko mu gifu bimeze nabi. Ushaka wajya kuzana imyaka umuntu nyine akirera. Kuri nteza rubuga undi kumwe cyawe utamba. Mugihe ngiye mu kazi rero. Beau-frère aragiye. Ndagiye. Mwese ndabasezera. Safe flight. Ntabwo. Murakoze, Reka muziyiteho. mugeze kure yawe. Ugire kandi ugire urugendo rwiza. Yego. Mwe muganira, reka ngere kuri airport nanjye tugeze. Okay, nari mugezeyo. Kumva beau-frère yagiye hano hantu hasigira hari irungu byatari. Wamubuza kujya mu kazi se? Hano aragenda akabara imyaka byinshi. Rizajya rishira ari uko yagarutse. Ariko rero nawe gym yawe niyo isigaye ituma usonza buri kanya, kurya mu cyaro utayibonaga. Aya muntu aba agomba kugira, ariko agakorera ubona umubiri nk'uyu nyoza ngiye kuzayikubikije yazana amapingu. Ubu nzagushakira ibinini bituma ubura appétit. Nahitamo. Subizi ko ndi umuganga, mfite uburyo bwose nshobora gukoresha nkagira ikindi kintu Nimba nkukorera. nararemewe kurya, urumva mbuze appétit nahitamo, ushaka kunyica. Sha, jya wirira, jya wirira Reka n'ubundi. nirire, n'ubundi ndabishoboye. Wowe nimba utabishoboye jya ubimpa mbyirire. Sha, njyewe mba ndi Se kuri urumva régime. Nagira imbaraga gute ntariye? Mba ndi kuri régime, n'ubwo mba numva napfuye nashize ahubwo. Abahungu turangwa no kurya. Urumva ugomba gufungura ku buryo uzabona n'imbaraga zitunga umugore. Se urabona wamutunga gute? Ahubwo se amasaha asangahe? Naho gihanga eruka. Byagiye. Twakeka unyweye icyayi vuba nigendere. I found a home inside their hearts where broken dreams could make new starts. Love didn't ask where I came from, it simply said, "Welcome home." Ntabwo nabyizera iyo baba mana we. Mana urakoze baba. Ntabwo mbyumva nawe we. Ajya finale ndakabonye. Sha. Muje. Mama, umeze ute se? Meze neza, biteze. Yababa we, mbega umunsi mwiza! Uzi amakuru meza.